Yitabiriwe n'amaklebe yose kubona mu gihe gitoya muri iyi minsi yo kwibuka tubona abakinnyi barenze ijana na ijana 34 kandi bose bitabiriye irushanwa kandi bakaba banaparticipatinze mu gikorwa cyo kwibuka kumva ikiganiro ni ikintu twishimiye cyane tukaba duteganya n'amarushanwa atandukanye mu minsi iri imbere ya shampiyona ari muri Open Water mu kiyaga ndetse no muri swimming pool. Ni imikino yo kwibuka abanyarwanda cyane cyane abasportifu bishwe muri genocide yakorewe abatutsi ku ishuri 2019 ariko mvuga ko IGMT ubu tugeze ku mwaka w'icumi yatangiye muri 2013 so twe rero nka komite ishinzwe gutegura imikino ni igikorwa dushyizemo imbaraga kandi twishimiye kuko ni igikorwa gihuza abakinnyi bibuka Jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 ariko cyane cyane abakinnyi rero ku mafederasiyon biri ngombwa cyane ku muri siporo tuzi babitubwiye mu ijambo hano uruhare abasportifu bagize mu bibi mu kwicana ariko kandi n'uruhare siporo yagize mu kwiyubaka ku rwego rw'igihugu no ku rwego rwa za federasiyo abasportifu dukomeze dutange uruhare rwacu rufatika mu kwibuka Jenoside yakorewe abatutsi ndetse tujyana uruhare rufatika mu kurwanya abagifite ingengabitekerezo ya Jenoside ndetse n'abafite ibikorwa byo gupfobya abasportifu nubwo akazi kacu kuba kari mu kibuga cyangwa se muri swimming pool nk'uko tumaze kubibona tujyana umwanya wo kujya haba ari ku mbuga nkoranyambaga haba ari ku mateleviziyo haba hehe aho bariya bose bakora ibikorwa byo gupfobya bakorera natwe tuba duhari dufite inshingano zikomeye zo kurwanya ingengabitekerezo ndetse no kuvuguruza bariya bakoresha imvugo zidakwiriye.